ariko icyo gihembwe cyagiye kurangira aribwo nibwo yanteye inda njyewe numvaga ko ari ibintu bidashoboka pe nta nubwo nari mbizi numvaga ku myaka yanjye bitanabaho ubwo rufite 18 cyangwa 19 19 twari twarageze mu wundi mwaka yitwa Karine tuyishimiye twariganaga rero nayo undi mwanzuro mfashe ni uwo kujya kubana nawe gutya gutya nyine ibintu byinshi ndamwandikira agapapa ndagafata nkashyira ye ku cyumba mu cyumba cye ati mfashe 100,000 muri aya mafaranga nacunze papa agiye na ba mama bagiye mu misa urumva nari nsigaranye n'umukozi nkamubwira ati reka ngende mpita ngende kera kabaye amafaranga aza gushira icyumweru kimwe yarashize Very know my people out there. Yade mkomi ya God Bad Boy Shata. Kula Believer Champion. Mosa Konkala Farid. Diti Chari Puricha. Conductor Vibrator. Mr. Dreams. Dito Baddest Top Connector. The True Mosa. The True Hustler. The Humble Man. The Most Unusual Guy. The Motivator. The Extravaganza. Number one Rapid Test Boy. I live the life I love and I love the life I live. The Top Shata number one couple. In a debuting right about now. Nikuple. Wona anga kuri ya TV show ni couple ifite amateka mu rukundo kandi nzi neza ko abadukurikiye muraza kwigiramo byinshi n'umugabo ndetse n'umugore bari hano kuri ya TV show reka mpere ku mama tumuhikaze kuri ya TV show murakoze cyane tagira twibwira amazina yawe yose nurangiza uvuge n'umugabo wawe amazina yanjye nitwa Tuyishime Karine yego umugabo wanjye umufasha wanjye byose yitwa Ahishakiye Janvier Aishakiye Janvier ndetse na Karine urukundo rwanyu urugendo rw'urukundo rwanyu mbere yuko turwinjiramo burya umugabo ari umugabo kandi tuba tugomba kumwubahira ko ari umugabo reka nawe tumuhikaze abanza nasuhuze abakurikiye ya TV show yego murakoze cyane nkuko madame yavuze banyita Aishakiye Janvier Ewan, turizera yuko ibyo tugiye kuvuga cyangwa se true love yacu hari benshi ribwubake cyangwa hari benshi ribufashe nk'uko natwe mu bihe twaciye mu bitari byoroshye ubu ngubu tumeze neza nta kibazo turebye ku maso cyangwa se nubwo waturebera inyuma nta kibazo dufite ati nta kibazo dufite ari nayo mpamvu tuje gutanga kino kiganiro kugira ngo benshi baze kugira icyo bungukiramo benshi baze kugira ibyo bamenya ndetse n'ibyo kandi bashobora kwitaho cyane mu rukundo rwabo reka twinjire mu nkuru yacu y'urukundo rero inkuru yacu y'urukundo yatangiye gute inkuru yacu y'urukundo kugeza amagingo ayangaya ni inkuru yubatswe gute kugira ngo uyu munsi tube tuvuga ngo dufite icyo kuvuga dufite icyo twabwira abanyarwanda mu rukundo rwacu kuko urukundo ruhura na byinshi bitandukanye reka abari we utangirira inkuru yacu ndagira ngo kino kigano kize kuba kiri open niwumva hari akantu avuze ariko kumva hari ako wamwongera ugahita ugashyiramo noneho umugabo naba arimo avuga nawe kumva hari akantu wakongeramo ukavuge rwose ariko bibeze rwose navuga ko inkuru y'urukundo yatangiriye muri secondaire twigaga muri secondaire yego twigaga groupe scolaire DB twatangiye twiga mu wa kane secondaire hari muri 2013 2013 ubwo wari ufite imyaka ingahe Janvier yari afite imyaka ingahe twari dufite imyaka 10 ubwo twatangiye gukundana dufite 18 kuko urebye ni nkaho rwamenyekanye runasakara tugeze mu wa gatanu dufite 19 mu wa gatanu secondaire ariko twamenyanye tukiga mu wa kane tukihagera ariko naje mamusanga ko njye nari mu low class kunje naje muri semester ya kabiri asanzwe hari asanzwe hari yari atangiye igihembwe cya mbere inza muri semester ya kabiri nimutse ku kindi kigo yego komeze tubwire nibwo yaje urebye yari umuntu ucecetse cyane nanjye ntabwo nari ncecetse cyane ariko nabwo ntabwo ibintu by'inkundo nari mbirimo cyokora nakundaga gusobanura kuko nari nzi imibare nakundaga kuba ndi kwigisha imibare muri mekanike nitwa yo twigaga elegitoronike
muri uko gusobanura kuko namwicaraga imbere we yicara inyuma yanjye urumva nazaga imbere yiwe no mu ntoze mu manota mwigisha oya ariko ntabwo twasiganaga cyane nabaga ngo wakabiri akaba nk'uwa cumi aho hafi nyine ariko hatajyamo benshi ariko waramufashe waramwigishije ni naho twamenyaniye mu mwigisha ariko kuko nigishaga benshi bikarangira ariko we nkajya numva nyine nubwo bigize ari ukwigisha twata nibwo hari hacyaduka ariya mapaki ya Tigo batanga message 200 tukandikirana twandikirana utumesaje ari wowe wamutangiye oya ni wowe wantangiye buretse pozingiraho ngaho ikintu byagenze urumva twigaga tekinike urumva muri tekinike ya klase abarimo abakobwa bake kandi ikigo twigagaho cyari tekinike cyose byibuze wenda muri computer science ariko ntabwo bari benshi urumva rero kwiga muri klase muri nk'abasore wenda nka mirongo itatu cyangwa 40 harimo abakobwa babiri gutsindira mwumva kuba biteye ubwoba noneho mpamvu rero w'umutekinisiye noneho uzi n'ubwenge wabaga ari itanje ko nicaraga inyuma yiwe urumva hano muri ADB abantu bose bahize barabizi yabaga ari so yigaga abakobwa benshi cyane urumva igihe twatahaga kare twitahira saa yine saa tatu umva uko bigaga class for day warazaga mu gitondo hose mwizi ibikine zikaye iki gifatira abanyine nizikaye nyitahane mwari mwinjije iki muri amasaha saa 12 nyine to ya Tigo to hanyuma nyina nataka gake gake boro boro rimwe nyine ntabwo nese mbwiye ko mukunda yenda nyine mwereka nyine utuma tutumenyetso urumva kiragiye ntabwo ibintu byo kuvuga mu ramusohokana byabaga sha byari hake ko ari ukuzana akabombo klase cyangwa se umuka wenda wajya nko muri kantine tukamukorera akajeste amabara yose yakorerwa saa 12 mukavuga nyine ibi akagenda nyine tu biza gake gake kari byakomeje gute rero uwo mwaka urumva yaje mu gihembwe cya kabiri nta bidasanzwe twari uko kuvugana na mu gitondo tukavugana ese ugiye kwitegura nuko tugahita twitegura tukaza ku ishuri ni ibintu bisanzwe navuga ko ibikomeye byabaye mu wa gatanu duhita tujya mu wa gatanu kugira ngo bijye tugeze mu wa gatanu ni igihembwe cya mbere ariko gisa naho cyenda kurangira nibwo kuko nari maze kumva noneho no mu rugo barambazaga kubera kujya kuri telefone cyane urumva twari tukiri na bato bakambaza karine ufite umuntu mukundana ndababwiye ati yego yitwa nde ndababwiye ati yitwa Janvier ariko yari atarakubwira ko gukunda ntabyo yigeze nambwira n'icyo gihe cyose wewe wakonfirimye tubirimo rwose ngo wakonfirimye ababyeyi ntabwo yigeze abimbwira nanjye nabyo nigeze mubwira gusa twasanze nyine turi mu murongo umwe nangije barabimbaza twari tugiye gutangira nange ngiye kujya ku ishuri ndavuga ati yego ndamufite yitwa nde yitwa Janvier ati wirinde kwa iby'impanuro z'umubyeyi nyine ndabyumva ndaceceka ubwo ariko icyo gihembwe cyagiye kurangira aribwo nibwo yanteye inda njyewe numvaga ko ari ibintu bidashoboka pe nta nubwo nari mbizi numvaga ku myaka yanjye bitanabaho ubwo wari ufite 18 cyangwa 19 19 twari twarageze mu wundi mwaka ahubwo akaba ariwe uzajya umbwira ati njyewe mba mbona naraguteye inda ahubwo ati hoya ntabwo bishoboka kuba umusaza niwe wabimbwiraga turi no mu ishuri rwose twari twegereje n'ibizami by'igihembwe cya mbere abantu b'amatsiri kumubwira ko icyo kintu cyabaye ntabwo babyumva bumva ko bitabaho wenda ko byaba ku bahandi we bitamubaho ariko urumva mu bantu bakundana nyine ko mba two twari turi mu rukundo burya iyo uri umuntu w'umugabo urabimenya nanse sheri bimeze gute nta kimenyetso ati sinshaka no kubyumva nsoke ntacyo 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 ntacyo
kera kaba yarahangaye ati bya bintu kuko gahunda zarabaye ndagira ngo tubwire ukuntu yabimenye wabimenye bite kari ntabwo nigeze mbimenya ngo nange kwa muganga ngo cyangwa ngo nipime ukundi ntabyo narinze gusa nyine hari ukuntu wumva muri wowe warahindutse noneho n'umubyeyi muba mubana asanzwe akuzi we amenya arakubona akabona ko wahindutse nabimenye ariko mama mbwiye nari nanze kurya nari nimugoroba araza arambwiye ati kubera iki utariye ndamubwira nti ntabyo nshaka kubera iki ndi kumva ntabishaka ati hari ikibazo ufite nta kibazo mfite ati n'ikizagaragara nyuma mpita numva ndikanze kuko yari amaze iminsi abimbwira ntaragiye no kwa muganga ahubwo ati wabona bishoboka ati hari ikibazo ufite ndamubwira nti nzakubwira ejo mama nzakubwira ejo reka nzabanze njye mu misa ya mu gitondo mubwiye ngo reka nzajya mu misa ya mu gitondo banza we kuko yari yarabibonye igihe ntabyo niyumvagamo nta nibyo nakekaga ahita abwira mukuru wanjye ngo tuzajyane mu misa ya mu gitondo mu by'ukuri nta hantu nari bujye gusa numvaga ndi bumubwire ko mbikeka ariko ntabyo narinze ariko we ijisho rya mukuru yarabibonaga yego tujya mu misa mu gitondo nyivuyemo yari twasengeraga hano haruguru kwa Kirwa noza hariya imbere ya presidence utarasenya tujyayo tuvuyeyo ndaza nicara mu rugo mu gikoma arambaza rero bimeze bite ndamubwira nti rero njyewe ndabikeka ariko simbizi nkeka ko naba ntwite ariko simbizi neza wagiye kwa muganga hoya nangije arambwira ati ubwo ubikeka ubwo nibyo ati ninde ubwira nti ni Janvier ni wa muntu ka gasore nyine nko muri classe wa muntu nyine urumva ababyeyi urumva umuntu wo mu ishuri nyine ese bari kukumenyera umuntu wo mu ishuri rwose nuko nko bivuze urumva rero wenda nkomereje aho ngaho wenda iryo joro ryabaye hatari nanjye narambwira ati sheri nyamara ushobora kubutwa mbivuga rero nk'ibintu nyine nanjye mvuga ati ku mutima nyine navuga ku muntu wo ku mutima ati reka ntaka ari byo akimara kubimbwira icyo gihe hari sinzi ku munsi umudamu n'uza amatariki ariko icyo gihe amaze kubimbwira icyunamo cyari kitaraba akimara kubimbwira ndaho ati rero urumva abana rero ukuntu baba bafite urukundo urumva no muri iriya myaka ibintu biba byoroshye urumva ya masaha ya saa kumi n'ebyiri noneho yariyongereye agera saa moya ukagura n'andi mayinite ndavuga ati rero reka nkubwire sheri urabizi ko dukundana gutya na gutya wowe reka dushake amafaranga twicikire twigendere urabyumva atabisamira hejuru urumva ngira icyo nakoze rero nk'umuntu w'umugabo sitire na n'ubu ngubu nabwira ati reka kuko mama nyine ni umucuruzi umucuruzi nyine sinavuga ko akomeye cyane ariko uburyo umuntu abasha kwitunga cyangwa se yaba akomeye ubwo icyo gihe hari muri 2014 mu kwa kane urumva ko mama namukundaga cyane kuko nanjye umukuru mu rugo ahubwo ati noneho reka nkwereke kuko urumva umuntu mukuru mu rugo aba azi na komfureforo y'umukecuru icyo gihe hari ku cyumweru twabipanze nijoro ariko we sinamubwira amafaranga ndi buyakure nshobora mu gitondo bose bagiye gusenga mu rugo n'umukozi adahari ngenda muri komfureforo y'umukecuru nkuramo ijana icyo gihe 2014 ijana ryari ryinshi ikintu nakoze nanditse agapapuro kugira ngo wenda tuvuga ko umuntu yagiye yabuze atega agapapuro ati mama ndagukunda urabona nateye umukobwa w'abandi inda yitwa Karine tuyishime twariganaga rero nayo undi mwanzuro mfashe ni uwo kujya kubana nawe gutya nyine ibintu byinshi ndamwandikira agapapuro ndagafata nkashyiraye mu cyumba cye ati mfashe ibihumbi ijana muri aya mafaranga ati ariko ubuzima n'ububuza buzamera neza nzayakwishyura ubwo amafaranga manda yateruye mpamagaye madamu ati rero mu gitondo gerageza uburyo bwose twicikira twigendere ubwo madamu nawe arahazinze urumva ko twese hari ku cyumweru bababyuka bajya mu misa nanjye mbyuka bajya gusenga twe ntabwo turabaga turiga turabarokore basanzwe fata ivarisi ndazinga ndapakira
mara numu papa yitwa papa turatsinda ase Jean Vigier na tinye muri vacances muri quartier tinye muri vacances eh giye kwa soko kuruti fata bag ko nambwa duhure nyabugogo turukantuye nyabugogo tujira bugogo nyimubona simuka tuzujugunya aho ngaho tatukatije rije musanze kurumva nyi musanze nari mazi ko nahize muri troncome ahantu bita mucyanika eh ugeze mu musanze ukazamuka mucyanika neza harya muri nyarwanda none muri bigaga bigaga mu gahunga kabarasha urumva twitwarenze aho tujya kuri boda ahiriye ra centre imbere ya boda bayita nguki mukidaho ya centre mukidaho urumva ngiye uko aho nari mazi twiga troncome twagiye tujya ubugande mu ngagi tujya kunywa bwa bukofi nyine jini bwaho kera ahubwo atereka rero njyana madamu kutuza pa tuba turagiye tugera ninjoro tujya mu guest house uko nari mazi kumva twahavuye mama tugera ninjoro mvamo kare ntego yaraza hano umujyanye we ntago yaraza hano ntabwo ugize no mubaza ngo njyanye he urumva hari umubyeyi kumva icyo kintu biba bigoye nawe sinzi mu rugo ntago babashaga kubyumva uburyo wasamye ndo wa kabiri mu rugo mfite mukuru wanjye noneho kugira ngo ubyumvishe mfite ababyeyi bombi kugira ngo ubibumvishe mbese ni ikintu kigora ababyeyi kandi pe birababaza ubu nibwo nsigaye mbibona ariko nabaye narahavuye urumva ntago navuze nti ngo nsimbuka urukuta ngende iki nacunze papa yagiye mu kazi mbwira mama kuko papa yari barabimubwiye mbona biramubabaje ndavuga nti rero reka nshaka honjya bitagira bitabe bibazo wenda umujinyo uzabanza se nushira noneho ko yari ari kumbwira gutyo ati ndabigenza gutya tuve inaha tugende yoroshye wabyukaga navuze nti ikintu cyose kiri bumfashe byibura haba mvuye mu maso yawe ndagikora kuko numvaga nta yindi solution mfite bimwe batekereza ngo gukuramo mada ntabyo twigeze dutekereza sinayinzi ngo bigenda bite sinayinzi ngo bibera sinayinzi no gusama byabanje kukuyobera sinayinzi ko nabwo nasamape rero unacunze papa giye naba mama bagiye mu misa urumva nari nsigaranye n'umukozi ahubwo yatireka ngende tangende reka janvier akomeza tugezeyo tugezeyo tujyanye mu ka guest house ko muri nyarwondo uko numva nari mazo imbere ya CPM abantu barahaza abantu bizi mu santa turahijuru rimwe bucya mu gitondo ari cyunamo twakudushije amajoro abiri numva twari ijoro rimwe bucya ari cyunamo twatuye gushaka inzu numva twegera imbere muri za nyarwondo no arakurumva na yize mu wa mbere kuza mu wa gatatu ubwo mu wa kane mutanze Kigali nyine ko twe iwacu ni igikondo mutanze kwiga kuri radebe urumva n'abajama b'abaturage bari baho hari bamwe nari ntangiye kumenya mpamvu bitaye n'umujama tu ese mana hano hafi ari inzu yo gukodesha ati se kuyonyera Kigali ijuru gukodesha hano bugende gute ntabwo ati rero ari duriya akazi mfite Musanze dushaka kuzananza nkitahe nanga kuko ari ubuzima bworoshye ati naribi amagahunda y'uko ejo tuzajyana aho hantu ari burara agiye kumbariza iyo nzu tugeze haryira centre bita mukidaho mukidaho nijoro mu gatera inzu nabonye mukidaho y'ibihumbi icumi icyumba na saro icumi ririmo amazi ririmo n'umuriro nsake ndahatangaho nta kibazo mu gitondo bucya tujyayo tuvugana na nyirinzu ngo nyirinzu arambaza se uyu mwana muri kumwe n'uwaye ndahatuye n'umushiki wanjye turi kumwe kuko kugira urumva uyu mubwiye ngo ni umugore wanjye tayari abantu barabata batanga amakuru ku gihe ndahatuye n'umushiki wanjye nje mu kazi waje kwiga aha ngaha nta kibazo tuzajya tubona nta kibazo tukira abwira ati nta kibazo niba ari mushiki wawe ubwo turakata nyuma tujya kuzana urumva ibintu twari dufite ari bage gusa urumva nta safuriya nta matera nta ki cyo koza twagishije 180 urumva twaciye kuri nyiramugarama nk'abanyamujyi nyine dufata utuntu tugera i Musanze tugera ruguru yashize hasigaye 180 ubwo twageze ruguru mu nyarwanda hagiye muri ya santre niyo twabagamo mu kidaho ubwo dufata iyo nzu turihangana nabwira madamu ko twageze ari nka saa yine
zamanu urumva twageze muri ya centre ya mbere tuwacumbika ibintu tujya gushaka icumbi tujya gushaka inzu noneho tugezeyo baduha inzu twishyura ukwezi kumwe 10,000 umva mu kigero cyagiye mu 2020 twishyura amezi mu cyaro ari 20 baramafaranga amafaranga menshi yaronze utabatabana rero amafaranga 20 ntabwo nahitesha aduha inzu ndabyuka cya cyumba kimwe na salon harimo n'agatebe ku rubaho kumbwira madamu rero kamwereke ngenda ugure matera twumva twe twemeje nk'abantu bagiye kubana ugure matera ugure amasafuriya ngahe ugure udusahani ugure udukombe udufurusheti hanyuma muze dutangire ubuzima n'umusambi kumva twararaga hasi twararaga ku gasempure kakandi ka nyuma nyine tu kakanubahiriza umwana agiye muri etera ntabwo urumva urukundo ntabwo ibyo twabirebaga aragenda i Musanze ajya kubigura araza turasetinga tugura imbabura urumva muri ayo mafaranga 80,000 twasigaranye mu 20,000 20,000 mu cyaro ni menshi naho Nyakigali twamaze icyumweru cyose mu nzu kumva turi kurya amafaranga ariko twakuze umuceri muri ayo mafaranga yose twakuzemo na gasitoke nyine gatoya urumva icyo gihe madamu nsigara na veni urumva ni ahantu hamwe twatuzi ntacyo mwari kujya urumva rero nk'abantu rero bakundana bagifite n'amaraso ashyushye atereka cyumweru kimwe twimarira mu nzu twimarira mu nzu cyumweru kimwe urumva kigeze nifite na iPhone ka 3GX ka kera n'undi utajyaga mu WhatsApp ariko twumvaga indirimbo kimwe na rimwe wenda tukajya nko ku ma YouTube ibintu nk'ibyo twibera mu nzu rimwe nyiri nzara twa se kuwambwiye ngo ujya mu kazi bigenda gutungenda atere akazi nagezeyo nsanga bashatse undi mukozi ndo gushaka amafaranga yo kugira ngo tuzasubire mu rugo kugira madame yo tugire dukore ko dushobora kose gira inzu tubishuti kugira ngo atazatubaza byinshi birinta ubwo kera kabaye amafaranga aza gushira icyumweru kimwe yarashize yose icyakora twasigaranye umuceri utagira imboga kumva kera kabaye y'amafaranga aza gushira ubwo ronze kugira madame urumva ko twese twigeka tekinike uva no myenda twazanyemo n'amataburiya nanuse na metimetre n'amatunevisi n'amapense byose kuko senyeri urumva twa tujye gutangira ubuzima twarabitwaye byose ndavuga mbwira madamu rero ntako ntamuntu n'umwe twaze canga haranye canga aya masasa turaza guhurira ahangaha buri wese avuga ati nabonye akaza ahana madamu urumva icyo gihe inda yari irimo tanyo kuva umuvuma w'umwana ariko ntibyari too much cyane yaragifite akabara gumva n'umwana wa mbere nta ku muntu umwe utaramenya ngo bigenda gutya yitwa umuntu turi no muri iyo situation nta cyaraza acana nyaca urumva nge urumva nk'umunyakigali ntago ari uburyo yadaptamo mu baturage hano arinzi ikeneye kuinstara urumva cyage twa turi mu wa gatanu installation twa tuzi ntago yari too much cyane ko twa yari ya domestic twari tuzi yo mu rugo isanzwe za two way za one way ibintu nk'ibyo ngibyo ati madamu hano mu cyaro nta mashini bagira wenda moteri wenda ngira kene wenda za contact ibintu nk'ibyo ngibyo n'utuntu twa simple ubwo madamu yaciye nayo naciye ubwo njye ngenda hafi ya boda yo mu cyanika ndashaka umunsi wa mbere ndaheba na madamu wenda nawe aragenda wenda ashiramo situation ziwe wa mbere njye narahebye waragaruka arambwira ati ariko hari umuntu wandangiye ushaka umuseri ushaka mukashi ariko azasimburana n'umuseriva hano mu kabari wazajya bo mukashi igihe kimwe undi abo umuseriveri nawo umuseriveri ikindi gihe bo mukashi umva bakorana amashifti nyine urumva umugabo yakoreshaga abakozi babiri ariko babakobwa umunsi umwe akajya kuri kese undi akajya guseriva tugasimburana nyine wo narahaciye nanjye ndi kubaza kuko urumva yagiye ukwe nanjye ngiye ukwanjye ngihemera kuri kukabara ahantu ndabaza nta mukozi mushaka ariko twari tukira abana wabonaga nta gikuriro uwo mukobwa hakoraga arambwira ati umukobwa ukora aha bamwirukanye ndaza kukubariza bose numve ndata oya wimuvuga gusa ndamushimira pe kuko kundangira byaradufashije urumva ubu twaje kugira kuvuga nyine
urukundo rwacu numva no mukobwa nawe kuba twamuvuga ntago ari bibi kuko turamushimira no mu boss waduhaye akazi naho twamuvuga nta kibazo twamushimira sibyo kuko nta kibye tugiriye kurumva ntago yari situation turimo nta nubwo yarazi ikitugenza yaduhaye akazi nkuko undi muntu wese azamusaba akazi Mwabavuga nta kibazo. Uwo mukobwa, yitwaga Dansire, ubu ni umumama. Ni umumama, mu boss wakoraga aho ngaho bamwitaga Rizembe. Sinzi izina rye. Gusa bamwitaga Rizembe abantu bari baramuzi. Umugiye mu cyanika rwose ni umubosi wa baramuzi. Yari afite akabari gakomeye, urumva uwo mukobwa yarahandangiye, aramumbwirira. Ahita ambwira ati ngwino ngwino akurebe ashobora guhita akagwa ahita akamereza akahe kazi nako nyine ni gufatanya n'uwo mukobwa nkajya nseriva undi munsi nkakora kuri kezi tukajya dusimburana kuko turi babiri yego aravuga ati rero abakozi bakora ahangaha barara hano kumbwira ati ngiye ntabwo nzajya ndaraha mba hano hepfo mbana na musaza wanjye kuko ntago washoboraga kwiyumvisha ukuntu twanganaga umve ko yari umuntu uje kubaka urugo yego yego arambwiye ati nta kibazo upfa kuba utazica akazi arambwiye ati ntako nzica rwose kuko nari umwana wo mu rugo nta handi hantu na hamwe nari narigeze nkora akazi yewe nakumuvuga ngo ugiye muri famiye ufashije abantu ntabyo niko kazi ka mbere nari inkozi nari baduhembaga 25 yari menshi ariko wahomba bakayakura Arambwira ati rese wize elektirisite ya elektirisite na rezi kandi nigaga elektroniki ariko numva muri elektroniki twigamo aka elektirisite gatoya arambwira ati nta kibazo w'ejo wowe ndebera insitarasiyo y'inzu yanjye unyemurire icyo kibazo n'amapurize yafungemo n'amasoketi n'amatara hanyuma ngiye nzakubita 7 ibyo mu cyane ni menshi kera kabaye rero urumva twebwe kurumva madamu we bigaga amasaha yose twigaga ngiye nigaga urumva twigaga abajama twigaga make inka twigendera twaza dusanga mwe yakoze pratique yo ntari kubona ati madamu yaterana nabonye inzu ariko nabonye ihenze kandi urumva mu mutwe ntago bimeze neza birasaba kugira ngo uze ko ari ku gatandatu ko nawe ugomba gutangira akazi ku wa mbere uze ujye nyapurika kumva bari ba matiyeri nyapurika ngiye fixing mutuntu umfasha ati tugende abacutse imitaburo nayo nshaka mindi turamanuka hari bugufiye mu rugo noneho ikintu cyatubayeho nimba ari niba ikintu nakoze twamanuka kuri cash power gufunga nyine gusupply kugira inzu nyine yake urumva gufungamo prize n'amasoke ibyo ntabwo bigoranye kurumva nta nubwo fizibure zazimanuye tujya kuri cash power rero cash power ifite input na output sinzi ukuntu nabigenze nyuma narabyese cyari mu cyumba biraturika inzu neza byari biye ariko turi kuyigira ariko turi inzira nuka inotse rero arumva yahitira kujya gukupa fizibure azarambwira ati ntabwo ari gutya bigenze gutya turabikora ibyo 7 turabiriye ariko ubwo imbere ni wagoye ubwo urumva akazi ka mbere tukarangije umugabo wambaramo icyizere urikumva yaduhaye umugore we yaracuruzaga akabotike hafi aho ngaho ndibuka yaratubwiye ngo araza kuyaduha ntiyaduha ahubwo aratubwira ngo tujye kuri botike ye umugore aduha umuceri n'ifu y'igikoma banza iyo yahwanirijemo na 7 kuko twarayategereje turayabura ariko aduha umuceri n'ifu y'igikoma turitahira umva mu by'ukuri icyo twari dukennye cyane cyari cyo kurya pe kuko urumva nari ntaratangira uwo mugabo yari yamwenze ku wa mbere aho hantu tugiye ku wa gatandatu tumaze icyumweru y'amafaranga twarayamaze nta kintu na kimwe dufite aduha umuceri aduha n'iyofu y'igikoma turataha amakara aradushirana reba hahandi ucana agakara uhuha gutya kakaka warekeraho kakahita kazima
dushaka makara bizi igikoma biranga neza neza makara arashira tujya kwangira inzu umuntu uze bari bo bacanaga kumwe turagenda urayo bibiri inkwi kumwe zahagize turagenda ariko nazo zari ziri kuzima ukajya uyora gutya n'umupanga nyine tukazana tugashyira ku ntuzi ubunyamugi buranga kuvuga ati uyu muntu tuzabona andi muziko turimo tutabotera inzu nayabuze yari ninjoro iwana ninjye wagiye kuyazana turi kumwe ariko wari kuncungira aho ngaho afite ndagenda yazana turateka igikoma turakinywa ariko abanza twara ntakinyweye kitanahiye kuko urumva cyari cyanze kubira amakara yashize tukajya tugira bikanga bikanga bigeze aho nibwo naje kumubwira ati rero reka tubinywe n'ubundi ntacyica umutima ntacyo turi bube kandi koko nta kintu nabaye nawe ntacyo yabaye ndamubwira rero iyi telefone ufite njyewe nagezeyo bahita bayinyiba bahise bakubiba telefone bahise bayinyiba aho ku kabari njya gusaba akazi ndamubwira ati iyi telefone yawe ufite igomba kugikora kahise nibwo zino za betting zari ziri kwaduka nibwo yari ikinahagera urareba kugira ngo umuntu abetinge areba ikipe agiye kubetingaho isi ku mwanya wa kangahe yindi umwanya iriho noneho ngo bajya gukora utwo tuntu badupfarira dushwadiya duki niba wari ufite smartphone bamwe batabizi bakurebera ati iyi kipe iri kuri uyu mwanya iyi ngiyi iri kuri uyu akabakorera utuntu uzi bagakora noneho urumva no kugira ngo amenye ko agatike kariye urareba aza kureba kuri za hari niba ari live score akaza kureba niba kariye kugira ngo ajye gusaba amafaranga kuri gihe bahitaga muzaho akongera akaza kumureba ati janvier ndebera akabutwa janvier yishyizaga ngahe kugira ngo akurebere urumva icyo gihe wenda tunaciyemo urumva icyo gihe yaramaze kwinjira mu kazi urumva winjiye mu kazi yari hari n'ababosi aho ngaho nyine urumva mu kabari hari n'umubosi nyine yabaga ari aho ngaho hari n'abandi bagabo bari aho ngaho urumva icyo gihe betting zose aho ngaho mu cyaro gatipari ngo yabaye ngo ada ngo yabaye kirumva ko ubu rero ibintu by'icyongereza ntabwo bari babizi kubwira ngo double chance cyangwa kubwira ngo half time draw ikintu kugira ngo bimukomvinke byasabwe ngo wicare umutekerereze urumva ngo icyo gihe akazi kari kamaze kubura kamvuga gutyo noneho wa mugabo ko twe tumaze kuba inshuti igihe cyarageze njya mu kiyede ikiyede cyo mu cyaro babahemba igihumbi arakanasimbutse gato ayo mapari yawe sinzabyibagirwa hari igihe yaryaga akaza akakureba akakubwira ati wapi kahiye kandi amafaranga wari wariye akakubwira ati kahiye ubwo agahita akagumana akavuga ati akaba arayamuriye ni amenshi wariye abo bantu ni nkangahe uburyo nk'umuntu yabetse ari menshi mu cyaro byabaga ari nka bibiri bitanu icumi ariko byabaga ari menshi wenda turiga mbere yo kugera aho ngaho madamu wageze aho ngaho mu kazi si byo nanjye njya gushaka akazi ariko njya akazi ndakabura wa mugabo nesitari yari umuntu w'umwenjeniyeri wubakaga amazu aho ngaho mu byaro arambwira ati rero twese tumutegereza sitori yacu aba atewe uyu ni madamu wanjye tumubwiza ukuri detaye zose nanjye ati rero ndumva mbakunze ati nanjye umugore wanjye n'uko byagenze ahubwo twaje ubuzima turabufata ati rero ngiye ikintu nakumarira nizanjye kubaka ugeza uva mu gihe umuhede wo mu cyaro rero hari umuhede wo mu cyaro ntabwo ari kimwe nk'uwanga w'i Kigali ho wari kugenda ukikurira ikoro ukaricukurira wamara kugicukura ukagenda ukarihonda ukarushira wa muntu uri hejuru uri kubaka kandi ari igihumbi ku muntu uvuye i Kigali kavugire Kigali njya muri ubwo buzima bakampemba igihumbi saa sita nkajya kunywa mukaru y'ijana mu cyanika kuri bodo uruhande rwawo n'imbada y'ijana kugira ngo ni ibintu bikozwe mu ngano abantu b'i Musanze barabizi n'imbada y'ijana ubwo ngubwo nkacyura magana inani ubwo navuga mu cyanika n'amaguru nkagera mu rugo nkabaga muri transiporo nyine y'ijana y'igare nkagera mu rugo urumva madamu abaga ari ku kazi nagera mu rugo nkasanga mu rugo nta kintu gihari kera kabaye urumva nk'abanyakigali kwigaragara bati madamu ntabwo namusanga kuba baryaga ku kazi saa sita na nijoro byaba ngombwa bakabibazana bitewe n'igihe baporonje akazi ati rero madamu urava ku kazi ariye kigenda byukarara umuceri umuceri wari warashize mfata nguramo ikiro cya 600 ndetse nazikoresheje inzu nguramo n'amakara ya 200 wasigaye angahe hari n'urusenda rw'akabanga n'umutwe twaraguze utuntu nyine n'umva urusenda n'umunyu bya buri munsi
Umva ta muciri nyengizaho agasenda hehe. Usenda rukanya rw'imboga. Nuko urya witsamura. Usenda rw'imboga. Ariko madamu yaza gi nkamwereka yuko nta kibazo nariye nahaza ariko umva napfiremye imbere kandi uyavuye mu kazi yari ameze neza. Aho kubira urukundo. Umva twarakundanaga pe. Umva kugeza no rungu tumara imyaka 9 no kubira urukundo. Kera kabaye rero ubunya Kigali buranga cyeda kirananira. Barika. No imbere hara mu kidaho si mu kidaho rya twabaga. Mu kidaho harano habaga ikinamba. Ari no taxi zakatiraga zigasiga abantu zikajya crossing kuri boda zikakata zikagaho. Njya mu kinamba mbwira abaca amatsimana. Gutya na gutya mwafashije nkabona amakazanga ngo nazaye mbona 5 sari birenze. Nkora iminsi 3 mbona akazi n'indya nkurya. Nshaka no kujya kunoza ku rugi ubwo no kuvuga no kuba kumva yere. Ariko ibi byose ndabikora kugira ngo. Urumva twavuye mu rugo tuvuga tugiye gutangira ubuzima nka famiye. Urumva na telefone twakuyeho ibintu byose byaberaga mu rugo ntitwari tubizi ko bari kudushakisha ntitwari tubizi wenda n'izo step turazigeraho. Ubwo n'ikintuza kiranga. Ikinamba kiranga pe. Njye no kuba mu konvoyeri madamu yatereka nkubwira wari konvoyeri ukagera i Musanze. Ushobora kuza gushakisha bakakubona bakagutwara. Umva vuye nyine n'umupolisi bakagutwara. Kuko byagenze ubwo ngubwo twarabiretse. Nsa nk'umara nk'iminsi 3 reka mvuge ngo nsa nk'umara nk'iminsi 3 mu rugo. Noneho bosi wiwe kurumva ko yari aramukunze. Nyine kumukunda ko ari umwana uza akazi w'umusirimu nyine ushobora gusobanura umunyacyaro akaba konvenka ushobora kuba yakwandika depense neza gutya na gutya. Aramwikunda ngati rero madamu nyine ngati rero ngende umugore mfite n'umugabo aza kumubwiza bose yo papa yitwa Rizembe rwose nari turamushimiye bati nta kibazo wazanye umubwira saa 6 akaza mu gasangira ari gushaka amafaranga ko nyine najyaga kumutegereza ninjoro kumvana mu kabari ngenda ngicara muri kwe mu nguni ngicara tu urumva umuntu mukundana ati atazajya n'igisaza kumutwara ukumva nyine ngicara mu nguni. Umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu naye nkaza ninjira mu kazi gake gake nkafasha gusaba ingarabakire ko nduriza kijyana nko mu gikombe cy'isi cy'abazi kuko urumva hari 2014 kandi igikombe cy'isi cyarabaye 2014 urumva icyo gihe twatahaga saa 8 saa 9 yumva nkinjira mwavuje ari uguhiga iki ipura ntago bampembaga wari kurya saa 6 ninjoro nkacyura madamu nawe yaba yahombye bakamukata. Urumva ko njye ndamenyana n'abantu baho ngaho bagenda banyumvamo ugenda dukorera du Paris ese bigenda gutya na gutya uriya kama 5 uriya kama 100 kama desa. Urumva twe ntabwo twayaryaga twarabikaga tukavuga tukwezi kw'inzu kuzagere twishyura inzu y'abandi wenda nubwo twarya ubusa. Rimwe wa mugabo wubakaga aza nsanga aho ngaho hari hoteli bubatse mu cyanika yaba sinzi ukuntu bayita ariko irahari. Icyo gihe iyo hoteli yari imaze kuza igeza mu gihe cyo gutera amarangi sinkubeshye pe ntabwo nari nzi gutera irangi. Akumva papa kuko yari azi life yacu ariko umva Janvier bimeze gute mu rugo bimeze gute se madamu umubebe ari gutera amaguru mu nda ati yewe bimeze neza nta kibazo umwana turi kumwumva urumva natwe n'ubwambe twa tubibiza ibyo ngibyo twumvaga umwana ari kubuja tukavuga ati umwana ni muzima abana ishinga. Kera kabaye baza kumakara kabaho ko gutera amarangi ntazi biva niyo bijya. Njya muri abo ngabo nk'umuyede ndakora wenda mbona udufaranga dutangira kugura utuntu umukeka tugura akarido ko gushyira mu urumva twavuga mu cyumba na saro ariko icyumba twagikategamo kabiri hamwe akajya amasahani ahandi akaba ariho turara noneho mu cyumba urumva bwari ubushambure buri ku murongo muri saro niho twatekeraga niho dukarabira urumva twariyaranjaga ko nyirinzagwaga inzu ntumubaze ngo dushe ntumubaze iki tukoze toilet yabaga hanze n'amazi ariko ibindi mubikora mu nzu yanyu mbonamo akazi nyine gutyo nako nagakoze urumva nakabonye biri kurangira nguzemo icyumweru kimwe nyine wa memba 15,000 urumva nahavuyemo y'inzu 5 tubibyinamo pe na madamu urumva twarakundanaga cyane kwari kubibyina mwishyize ko ari amandazi urumva nyine n'igihe yaragezemo yarageze muri cya gihe kumva twacaga ahantu urumva hari mu cyaro bakora ubushera bakora amandazi aho hanze urumva niho twacaga tugeze mu rugo ati sherika nkumbwiye tinacaye ahantu neza umutima wenda nko kuvamo
kubera umushera aje ndashaka ubushera pe nima nifite trousa nima itese nzi ko twaguze cyagicupa kinini kiritse cyuce cyanire ariko izi ibuka amafaranga twaje yagashe nako najaga nkwa nuko nari ngumbisha uwo muraho wantu gusa ndagira tabungwa nyine biraho gusa tugurutse gatoba ngo mukaze madamu nyine aramenyera biragenda nyine biza buhoro buhoro nanyenza mu gutya ariko nge nawe karakazi njya gutera ku ruhande nkajya gutera amarangi ku mashuri aho ngaho murenge yabo cyo gihe ndakeka executive yari nkanika yari umupapa mwiza muremure cyo gihe nawe sinzi ikintu sinzi geste yankoreye sinibuka neza ariko ndabona ngo mushimira tu icyo gihe rero ukuntu byaje kugenda nyuma se tujye kuri step y'ukuntu baducakiye da ahubwo ngiye hagati aho nahise ngira ikibazo cy'amatsiko ndibaza ngo mu rugo byabaga bimeze bite icyo gihe mu rugo yego aba barababuze babura umukobwa babura umuhungu urwandiko mama yararusomye nta telefone simukadi mwazivuninaguriye nyabugogo badushatse ku ishuri bajya gutanga manoze kuri polisi badushaka bareba ko twakoreshaga za tigo banze bareba bakabona nimero yamagaye yanyuma n'iyanjye iyanjye ntiriho iyiwe ntiriho baradushaka baratubura imipaka yose bajyayo bakajya babona ntitwasohotse hose baratubura muvuye nyine n'umupolisi wenda na famiye yose harimo abasirikare bajya kuri Cadete bashake Janvier baramubura bajya kuri Boda baratubura bajya kuri Cadet office ya police baratura no urumva nafite sister wanjye ta Oliver ntabwo tuvukana ku babyeyi bombi no muri famiye nyine papa we avugana papa twavugana kuri Phoebe kurumva ntabwo nemeye gushyiraho connection y'umurongo tujye twageze tugura sindi simukadi kambwira ati shaka kubwira wakusize ukoza amabara gutya na gutya mama yigeze nyine igihe warwara depression warwara umutwe urumva ndi imfura ye yankundaga kubi pe urumva icyo gihe ninjye wari mukuru mu rugo umenya abana bavuye ku ishuri aza mbaza nyine abana bimeze gute gute na gutya urumva yarabuze umuntu w'ingenzi agira ngo arwara depression iyo yarambwiye ati narwaye umutwe udakira bajyana mu bitaro yajyaga mu byura binini ashobora amazi kunywa bibiri kugira ngo nyine umutwe aruhuke ntabwo ariko twari tubizi twenyine izo ni story twamenye twaje barahangayitse pe bajya ku kigo aho tugakorera depe amakuru y'abanyeshuri gutya na gutya ati rero ni amakuru yabo tuzi tuyereka nyine wa munsi nyine batashye nk'abandi banyeshuri bose ku cyumweru uko bwakiye tugenda ati nta wundi munsi duheruka kumva twese tujya no mu cyuna mo tujya mu gadetante k'ibyumweru bibiri umva famiye zarahungabanye twabaye amezi ane aho ngo musanze twabaye amezi babashakisha barababuze baratubuze urumva twagiye igihembwe cya mbere cyenda kurangira icya kabiri cyose barakiguribuka ko mbere bigaga amezi atatu byewe kuko ndibuka twavuyeyo byari bigeze nko mu kwa cyenda gutyo kandi twagiye mu kwa kane twabayeyo amezi yose ariko urumva kuko inda ntabwo ari ikintu wahisha kandi ntiwanakomeza ngo ubikorane mu kabari nageze aho n'ubundi uwo mugabo aza kubibona nari naranamubwije ukuri noneho avuga ati rero aho bigeze ntabwo nakoresha uyu mwana umeze utya anatwite urumva nta kazi afite nanjye aho narindi gukura narahombaga bakankata ukwezi kukaye uransigaranyemo nk'ibihumbi nka bitatu bitanu rero nta kundi ngiye kuguhagarika ku kazi tubona noneho aho bigeze kuma kwirukanka ntabwo tuzabishobora tangira kwandikira nandikiye mukuru wanjye we kuko urumva mu rugo nari nasize mbwiye umukozi n'iki mukuru wanjye we yavuye mu rugo ndanamushimira cyane pe n'uyu munsi yavuye i Kigali aza aho ngaho mu Kidaho aza kutureba aho ngaho i Musanze kandi urumva umuryango wa warababaye n'abavandimwe baba barababaye bumva nyine ntihari igihe cyageze bakajya bashyika ko mwiyahuye hoya urumva nasize nanditse urupapuro ko nateye umukobwa abandi nda urumva natwe nyuma baje kujya ku ishuri ari kunshaka bikubitira ariko no kwa mama Karine nawe wawe twabuze umwana
urumva bitaho joining urumva kare niyo yavuze ko bamutenda n'anyumva mu rumva ko natewe umukobwa wandi ubwo bahise none bagire gute cyemere bari kumwe no kadushakire hamwe urumva mukuru wanjye yazaga yaje kudusura yahaje nka kabiri we ndetse araza tuzanira ifu y'ubugari katuzanira urumva icyo dukeneye kibanze n'ukurya pe ibimwe batekereza ngo umwana ngo uramushakira imyenda ngo uragira ute ntago ibyo bintu nabitekerezaga urumva niba warwanye no kurya ntago watekereza ko umwana zambara ntago sinumvaga igihe bajya babigurira gusa nabonaga abana bambaye ariko sinabimenyaga yego arabari buza akajya tuzanira gutya ibyo kurya arambwiye ati dufaranga ubona ugerageze ushake imyenda mbona ntago bizava nibwo rero twabuze ati rero reka tubivuge iwabo ntago bari babizi turabibabwira nanjye bagenda babibwira mu rugo iwabo aho muri n'ubuzima mubayeho umva mukuru wanjye yarahageze aranabizi yaratubonye iwabo bazi iwacu barumvikana uburyo nyine bagomba kujya gukura abana iyo bagiye kutugarura papa wiwe na papa na shangazi wanjye yegereza mikoro na shangazi wanjye n'undi mugabo wo muri famiye y'iwabo baje ari abantu bane baje kudusanga aho ngaho twabaga mu ntuze mu kidaho natubwiye ati babiganiriraho mwavuga indezo ngo bazatanga indezo n'ibiki barabyumvikana nk'imiryango baravuga ati ntituva aha tuhabasize twebwe twumvaga bari buze bakabiganira ibyo twakoze bari budusigaho ngaho bagasubirayo ati ntabwo tubasiga mupakire tugende ibintu byose muzinge muva ntabwo se ko twari tuzi ko muje kumvikana nyine uyu buzima mu murongo turi batoya ni iki mutujyanye gute ati ntabwo tubasiga aha mupakire turazinga twagiraga amasafuriya abiri yonyine byombi byose turagira turapakira nyine dushyira mu bikapu bahita batumanukana i Kigali baratugarura kuva kwimura urugo mu modoka none y'abagenzi baratugarura hakurikiye wiki bari bafite inzu babateguriye pe ukuntu byagenze urumva twe tukiri bato urumva ari njyewe nacishije amashuri urumva na madamu niwe yacishije amashuri urumva ikintu cyabaye urumva byabanje kutugwa kugira ngo tubyakire aho twari turi twicara baranegosiya yuko umukobwa agiye kujya iwabo umuhungu akajya iwabo nk'uko nyine ibindi bintu bisanzwe nyine mu muco nyarwanda umuhungu umukobwa aramara kubyara akamenya indezo y'umwana kugira ngo nyine umwana akure neza muzehe rero ati nta kibazo kuko abana tubabonye ni n'abazima kurumva papa wanjye na papa we bahise baba nk'abantu nyine bahuje ikibazo ntabwo byabaye ngo papa wiwe avuga ati umukobwa wanjye we mutenda gutya gutya imyaka niyuzuye tubwo abana tubabonye reka tugende tuyo kubarera kuko n'ubundi baracyari abacu nta kibazo umukobwa nyine agiye wabona yagiye iwacu ubwo aho ngaho noneho niho hatangiye noneho sitarago noneho urumva noneho umubyeyi w'umwana w'umupolisi akavuga nyine ushinzwe umutekano urumva ngiye naraje njya mu ishuri urumva madamu byaba bisabwa ko abanza akicara akabanza akabyara umwana akabanza akegera hejuru akabona gusubira karasi urumva icyo gihe nanjye nahise nza turi abandi mu wa gatandatu buri mu wa gatanu twaje bari mu wa gatanu igihembwe cya nyuma naza nicara mu rugo ukuntu umucecu ukuntu yankundaga muzehe yaravuga ati rero ikamubwira niwe wagiye icara usubire mu wa kane wige uzamukane n'abandi umucecu ati reka urabizi ko abacecuru baba guseba umwana wanjye w'imfura yiga mu wa kane abandi bari mu wa gatanu icyo gihe bahita banjyana kuri saa gikondo habaga elegitoronikisi n'ubu kintu ntabwo nari kubasha gusura muri adebe ntabwo bari kubyemera kuko habaga bari bavuze turi mu ntiza iki gihe n'iki ni cyaje kudusebya nsubira muri elegitoronikisi hariya kuri saa gikondo niko bayitaga yitwa senti filipe habaga elegitoronikisi ubu bayikuyeho njyayo nibwo ari gitangira bahita bambwira ati njya mu wa gatanu igihembwe cya gatatu urumva icya kabiri sinakize n'icya mbere nciyemo hagati njya mu cya gatatu urumva byari so ndende njyamo ndiga urumva ndi no kuri siterese yuko mfite madamu yenda kubyara urumva n'ubwo wenda yabaga iwabo birumvikana ariko n'umuntu w'umugabo
nanjye na mwanga vuga ati ari cyo ngomba kumukorera gutya na gutya kumukeringa urumva phone kushaka mayinite uvuga cyo nta kazi nene mfite na ngomba kuba mfite mayinite na nkamugurira mayinite urumva nyine birumvikana njya nega mu wa gatanu gihe cya gatatu ndabumba promoted ndi mu kanya mu gatandatu ariko nyifite za victime zo mu wa gatanu yego kije bya bagabigoye nabati rero muri sa gikondo batafungira electronics yabo njya kuri ADP nsubira kuri ADP deja tanga abandi baransize urumva aho cyari kigo kigitangira electronics plastics nago zari nyinshi cyane aho kuri ADP kuko aho bafite materiel nyinshi byabaye ngombwa ariko aho nsubira kandi naho domaine yitangiriye nsubirayo yohana navuga home bamayitiki igikondo mu gikondo kuri apapi naho tuye bamayitike sinege nkava home nkati gitangira rwandexi Rwandex arakano kwa kwa byore hano habaga bitaga South Africa mara hasenye hara kuri ni lucky akona passing gamo nkazamuka ahita bwana munsi hano kuri RDB munsi ya Feroje na manuka nabyuka ka saa 10 nimwe bomba nka icyo gihe mu rugo na mukozi dufite nkabaza nka canganya nka koropa kumva no muri uko panga sigara amazi kwa petit frère na wari batarakora kuwa nkurikiraga yigaga muri Congo namara gusiga amazi nkatafata bag nkagenda n'amaguru bamayitike sinyiri kugusinyikoresha nka saving amanuka n'amaguru nkajya kwiga gutagumvaga mu ari na retour none naracamburiyaga n'abajamo rimwe na rimwe nyine siniga amasaha yose urumva byari none byaramuki kuno sanze y'abapampi banje n'ubundi twabaga turi kumwe nanone rimwe na rimwe nyine siniga amasaha yose tugataha ngo ngiye nkavuga ati itiki nzana n'injyana sinzonera gutega nzanye savinga wenda igihe runaka umva iyo umukobwa wabyari mu rugo tuvugisha ukuri n'abandi bantu ariko igihe yaratarabyara ariko inda yenda kubyara aho urumva icyo gihe bari umukobwa nyine utasohoka mu nzu umva urumva icyo gihe aba yarakoze amakosa ababyeyi nyine avuga ati atazagira umuntu kubona gutya na gutya nyine bitagaragara imbere y'amaso y'abantu neza nkiruka mu rugo urumva icyo gihe bakeneye time wenda kene wenda n'utuntu wenda ku ruhande tuvuge wenda keneye kujya kugura bando keneye urumva njye byagombaga kuvaho n'umuyo se yose narayikoze igihe kiza kugera arabyara imfura yacu yitwa Mbabazi Isabelle ariko wenda niyo step turajya wa mwana yaje kuvuka ntabwo se n'umwana w'umugisha baramukunze bagera ku rwego sekuru kurumva papa akora akoragara hano rwo kwa gitwaza ku murenge waho ajya kumanisha muranga bimerera shere izina ryiwe iryo nyina mwese rya kabiri mwita mutuzo umva mu byo yagera kwita yongeraho izina rya gatatu ku mwana mukunze cyane wawo umukobwa rero umwana nawe araza baramukunda pe umva ku buryo sekuru nyine kavuga sekuru wa kakira kunyobo tano kakiru no kuvuke yajyaga aza tuvuga wenda umwana wenda ari mu cyumba cyangwa yaryamye kabanza kabaza Isabelle ari babaza ari hehe urumva kabanza kamenya amakuru y'umwana ariko urumva mbere bari batarabyakira umwana wamaze kuvukira rero azana umugisha asa pe azana umugisha kora de berero urumva naje kwiga bingoye pe bingoye nka za yatwa i saving arabyaye arakunzwe umva yarakunzwe dufite anti bamwita SP rwose ndamushimira icyo gihe yajya kambwira ati ni muri umuntu wa mama janvier umwana ameze gute urumva icyo gihe twabanze tugura imyenda y'ibanze ya mbere y'umwana nyine umva muzeye nyine amaga amafaranga nanyangayiza madamu agayiza mukuru wiwe Tadiane akagenda akamugura imyenda y'ibanze ariko aristepe umwana agera mu bikaba ngombwa ko se none nawe ukora icyo gihe ndabyibuka nenda nyuma wa gatandatu simbeshye pe byari byaranshanze mu wa gatandatu urumva gufata nigaga ibintu abanyeshuri bize nahari ibintu ubu ngubu muri kaminuza wabyita ngo ni ibicupure nkabyiga ntazi wivuye bijye kugira ngo bijye mu mutwe gusa kugira ngo ndwane no kubona diplome izanjyana muri kaminuza navuga ku ishuri nkajya gukorera etide muri apape nkagera mu rugo nkagira utuntu ntunganya nkatujya kuri etide muri apape nkaza nkabona nkaryama sitire nuno mu gitondo nkongera nkagenda n'amaguru ariko mu rugo ntabwo babaga babizi urumva njyewe nari maze kuvuga ati mfite umugore
reka ndeke kuvuga ati ndenge ari umugore wanje sheri yarabyaye kandi umwana ngomba kumurera kandi ngomba kumumenyera buri kimwe mu bufaranga buke mfite ndaranje kwiga mbona mbona diplome nyemerera kwiga muri kaminuza nubwo ntabonye bourse ariko nabonye diplome nyemerera ku applying kera kabaye wende reka ndeke kuvuga ntarajya muri kaminuza madamu nasubira mu ishuri nyuma y'imyaka ibiri itatu imyaka itatu uri kumva wa undi ntawe twize uwo natwisemo wose mwonsa indi biri uri kumva itatu narayimaze ngeze nicaye agatonga hari akantu tavuze nabaga kwa mukecuru urumva bangarura Kigali we yasubiye mu ishuri ariga nge ngomba kwicara nkabanza ngategereza kubyara nkanarera umwana yego baba banjyanye kwa mukecuru abyaraga papa hehe bari babaga Rusizi urumva ari Kigali ndi Rusizi yatikeye isavingaga ari Kigali ndi Rusizi ariko nabwo kugira ngo uzabone aho ubikuza naragendaga ubwo aho kugira ngo nje kubikuza icyo gihumbi yohereje cyangwa bibiri nageragayo n'ubundi ya mafaranga yashizemo nabwo ari ukugura iki ifu y'igikoma wenda iki ni urebye ni nk'ifu y'igikoma yavagamo turi yanyirarenze uje no kugira usize ego urumva batuzanye batuvana mu majyaruguru tugera Kigali twageze Kigali bamaze kubishyira ku murongo wahita guma Kigali ariga nge mita girusize ubwo we ibyo yakoraga byose yabikoreraga Kigali nange ndi Rusizi nta nubwo twabonanaga ko twamaze imyaka ibiri ifunze no kurebona amaso gutya cyangwa no kumubonera kure gutya utaramubona wiyumvaga gute muri icyo gihe muri icyo gihe utamubonaga ukibuka muri Musanze mwibanira mu nzu murya ubusa ariko byibuze mufite urukundo mukundanye wiyumvaga gutyo gihe ibyo byo byarakoroheye oya babwije ukuri pe ubu ngubu nibwo umuntu asigaye avuga ibintu bya depression nk'amwe ntago nari nzi ibiri kumva pe ariko ndababwiye ngo yari intambara ikomeye kuko nageze aho n'amashereka ndayabura burundu burundu warabyaye narabyaye umwana njya kwa muganga barambwiye ati guma hariya bankira ku ruhande nange ngiye kumukingiza bankira ku ruhande barambwiye ati wowe wicaye uruhinja rukura vuba ruriyongera ibiro pe bigaragara uyu mwana wabyaye afite ibiro ibi nibi kubera icyo atari yongera ahubwo ubona ari gusubira inyuma banyicaza ku ruhande abaganga bamaze gukingirira abandi ndacika ahubwo ati batambaza ibintu byinshi kandi numva mu by'ukuri nta kintu mfite cyo gusubiza ubwo nabwo kwarugoye ku mwana akagenda arira kuko sindi bumukuremo ngo mbone icyo mwonsa atari uko nabuze icyo mu ariko ndakubwiye ngo sinzi bibari ari ibintu naravuga se nzongera kuba umuntu nzongera uyu mwana ubundi narageraga noneho nanamubona aryamye hariya nkavuga ku bundi arahari nahari nka namukoraho gutya nkategereza ko arira kugira ngo numve ko kuko ahari se ni njyewe nyine handi wumva umeze nk'uri kurota ibihe byose nkajya mvuga nzasubira I Kigali nzaguma aha ese nziga ese uyu mwana nzamurere nyine nkajya numva byaranyobeye tugeze aho ngaho niyo naje gushaka akazi nago sinda bakuna nashatse akazi urumva yari mfite anti wa nyine muri umuntu na mama yafite resitora kuko ari izi situasiyo zanjye na life nyese nyine ninjira akazi nanamubwiye ambona ndimo acece karanyihorera ndakora ubwo twonkoze nkashira madamu urumva kuko bari kure kandi urumva yarakeneye byinshi urumva ko yari hariya urumva ntago yari kubasha kubwira umukecuru urunkeneye iki kinini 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 ntabwo bivuga ibyo hari ibyo agomba kukubwira n'ibyo agomba kubwira mu rugo tukumvikana ndakeka icyo gihe nagiye mu kazi mu museriveri muri resitora nk'amezi nk'abiri aho ngaho yakoraga aranshiftinga anjyana gukora muri SFP muri resitora yawe you know in the life muri SFB ndo mu seriveri urumva nawe ni kampani ye madamu aracyari aracyari rusizi urumva ntaraza ndakora amafaranga nyine akaboneka nkamwoherereza kera kabaye umubyeyi aravuga ati rero ngwino utangire wige
ikosa wakoze n'undi wese yarigwamo urumva cyo ababyeyi none baramaze kuvuga ati biyakiriye mu mutima nta kibazo abana n'abacu byo bakoze n'undi wese yabikora ko bano none barakoze nakarusho noneho umwe ni yakanundi ni byiza cyane reka baze rekaze azana umwana none tumurere nta kibazo abaraza bamaze kuzwa umwana nyirajya kwa sekuru kakira urumva umwana icyo gihe agomba gukora kumwe na mama we umwana amaze kwegera ejo nyina ajya kwiga asubira kwiga urumva yari umuhanga we yatangiriye mu wa kane ntabwo yahise ajya mu wa gatanu nkanjye yatangiriye mu wa kane urumva we yagiye mu ishuri nyamaze imyaka ibiri ntangiye we yatangiye ishuri njye ndangije wewe mwarangije 2015 njye nasubiyeyo 2017 nyirawo urumva hashize imyaka ibiri urumva agiye mu ishuri rero ubwo ubuzima byibuze kwese nkaho butangira umva nabonye kamuvuma kuguye ku ishuri akava ku ishuri akagira utuntu nawe ugera mutwe kwiga ubwo ni ko yonse umwana ni ku mwana arira agashyira mu mugongo ni ku mwana ninjoro abyuka bakicara ku kigero amaze kumenya kwicara mu gihe undi ari muri etide umwana akubwira ati ndashaka icyayi n'igikoma akicara bakamuhereza urumva ntibyari byoroshye kera kabaye rero urumva anti urumva ni umuntu w'umubizinesman wagutse aravuga ati rero umuhungu wanjye ndabona akazi umaze gukamenya nawe akiranga bigeragereza ahandi nakoraga arahamba ndakora n'ubungubu niyo nkora nanamushimira nari rwose arabizi pe ndamukunda mufite ku mutima we na famiye yiwe iwanyu ntabwo batagize kugira ngo bamfashe nkumva umuntu ukubwira ati enda nawe ugeragereze tangira ubuzima bwawe urebe ko uzabasha gutunga urugo icyo gihe kuko yahamaye ntarakora ubukwe nyuma yaho naje kurangiza ishuri acamo umwaka umwe njye kwiga kaminuza muri IPRS Kigali niga evening muri IT ndarangiza kwiga twakoze graduation mu kwa kangahe mu kwa kane muri kono undi mwaka washize mu kwa kane mu kwa gatanu sinzi gutyo hagati aho ngaho urumva we madamu we yaje nawe kwiga muri ADB aratsinda we yabonye buruse ubu ngubu yiga muri IPRC y'ururindo tumba ubu ngubu niwe yiga ari mu wa gatatu ariko muri mu wa ane yakomeje electronics njye niga IT aho hantu mabonye muri uwo muryango ndakora kuko ni kantine na resitora urumva ubu ngubu ufite urumva narakoze maze gukora cyane ndavuga ati rero nta mpamvu y'uko urumva ubu ngubu icyo gihe urumva nuko tutavuze ibintu birebire umwana nyine nawe yaje kugira igihe arakura ajya kwiga nasari yiga hano mer diverbe hano munsi yo kwa rando yiga nasari ya mbere yiga n'iya kabiri ajya mu wa mbere cyane nyine hajemo ibintu byo kuvuga ati abana baba muri korona nyine baba shifting urabona ko bakwiye gushifting bafite imyaka yo kujya mu wa mbere bahita batangira atangiraga mer diverbe n'ubundi niwe yakomereje yiga mu wa mbere ararangiza ubu ngubu yiga mu wa kabiri umwana w'imyaka umunani umwana w'umukobwa niwe twibarutse wa mbere dufite n'uwa kabiri afite amezi ane nawe ni umukobwa bamwita Bresan we nahise mwita izina ryanjye yitwa Ishakiye Bresan urumva nyuma yaho rero nubwo nahise njya imbere naje kugira ubuzima burafatika bizinesi irakomera mfite abakozi bagera nko ku icyenda umugore ndavuga ati rero nta mpamvu reka ntegere muzehe tuvugane ubwira azazi kumfatira irihembo aho guma inkuru yanyu tugiye kuyisoreza hano gufata irembo ubuzima burafatitse dutekereje gufata irembo birakunze turarifashe turasabye turakoye n'ubukwe burageze umukobwa turamwemerewe noneho byeruye byemewe n'amategeko ndetse n'imana turamujyanye bwa buzima bw'imusanze turabwibagiwe bwa buzima bw'umwana wakoze amarorerwa mu muryango turabwibagiwe twinjiye mu buzima bushyashya bw'urukundo rufite n'ibirungo urukundo rufite ibirungo murarwumva aho niho dusoreje mu gice cya kabiri niho tuzahera Karine uzahazirikane kuko niwe bagombaga kuza gufata ibirembo uzabyibuke dusoreje aha inkuru yanyu irimo isomo ntekereza ko n'abantu bazakomeza kuyisaba bavuga bati muduhe igice cya kabiri reka ngushimire Karine kuba warihanganye muri bike mu buzima bubi wari ubanyemo na Janvier nawe reka ngushimire ko utigeze ureka Karine
byari gushoboka ko wari kumureka ukigira mu bandi bakobwa ariko wamugumye iruhande kugeza amagingo angaya murabana nk'umugabo n'umugore mufitanye abana babiri mufitanye umuryango kandi byavuye kure byavuye n'ahantu hakomeye reka mbashimire mwese abantu mwese mwifuza igice cya kabiri cy'iyi couple mutwandikire hasi muri comment muvuge muti mubagarure mu gihe runaka nitubona comments zibaze kuba nyinshi zibasaba ko ino couple igaruka tuzabagarura Karine wakoze yego murakoze cyane Jamene wakoze natwe turagushimira kuko byaradushimishije kubona tukubwira dukeneye ko tuganira ukatubitwemera utatugoye ngiye madamu niba bidiringaga ntago numva ko byashoboka ariko ngiye naragukurikiranaga mbona ko nta muntu ugisubiza inyuma nayo ndagushimira pe.